Hariho icyo nkwaka Mwami, ubwo mpora ngucumuraho, amunyezeho unyejeshe amazi cyangwa umuriro, managurwe, managurwe hose Mwami, n'umuriro niba ushaka, nyir'ibyaha birimburwe, nyir'ibyaha birimburwe, managurwe, managurwe hose Mwami, n'umuriro niba ushaka, nyir'ibyaha birimburwe, nyir'ibyaha birimburwe. Ngerageza, ngerageza uko nshobora kwibuza inama mbi z'ibyaha, nyamara njya mbyibonamo. Jya umboneza, managurwe, managurwe hose Mwami, n'umuriro niba ushaka, nyir'ibyaha birimburwe, nyir'ibyaha birimburwe. Ninezwa umutima wanjye, nibwo nzunguka ubwenge bwose bwo mu ijuru, bwo mu ijuru. Mwami mbubwirijwe nawe, managurwe, managurwe hose Mwami, Mwami wanjye, umuriro niba ushaka, nyir'ibyaha birimburwe, nyir'ibyaha birimburwe. Mwaramutse neza, Yesu nashimwe. Barokore basenzi bagana mu ijuru, muri uru rugendo turimo hari ibintu numvishije nshaka kuvuga. Twibagiwe guhanagurwaho ibyaha, abantu benshi nta nubwo bashaka kubihanagurwaho. Abantu rwose bari kugenda basa nabi mu nzira, abantu bari kugenda biyanduje. Ndashaka ngo wakire ubutumwa bwo kwezwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amaraso y'umwana w'intama akubonekeho, kandi namara kukubonekaho ayo maraso y'umwana w'intama uyifurize bene so. Dufatanyije urugendo ni Pastor Isaiah mu gihugu cya Kenya, nabanye namwe mu Rwanda, mbana n'Abarundi, mbana n'Abagande, mbana n'Abanyakenya n'Abatanzania. Ndumva ubutumwa ari ubwo ngubwo Imana iri kumbwira ngo mwezwe, mwezwe, kuko utejejwe atazigera abona Umwami Imana. Nimutunganywe kuko igihe kirageze cyo gutunganywa. Mukureho icyo gitwikirizo gitwikiriye ubwiza bw'Imana buboneke, kuko abafite ubwiza bw'Imana bagendana kwezwa, amaraso y'umwana w'intama aboneke. Numvishije mpatwa kongera kuvuga ngo ibyaha birimburwe, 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 bikurwe mu mutima wawe. Ngo njya ngerageza kwigira inama, ariko njya mbyibonamo. Jya unyeza, umboneze. Gerageza kwezwa, kuko rwose abantu bari kugenda bambaye za madowadowa, kugenda bambaye ibizinga, bari kugenda badashaka gukizwa, ntabwo bari kumva, ntibumvira inyigisho, ntabwo bahinduka. Umwuka ararira, aravuga, ariko abantu bakanga, ejo bakabisubiramo. Ngo ubwenge buzagwira bwa benshi. Ndagira ngo nkwifurize kuzabona Imana, ndagira ngo nkwifurize kuba mu bakijijwe. Muri uru rugendo turi kugendamo harimo ibintu byinshi cyane bigenda bitubuza amahirwe, amahirwe yo kugira gute, yo kujya mu ijuru, amahirwe yo kugira gute, yo kubaho mu mahoro. Bibiliya iravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'umunyabyaha. Ukumva umuntu avuga nta mahoro mfite, nta mahoro mfite, ndumva ntafite amahoro. Ntabwo ari uko udafite amahoro, ahubwo ufite ibyaha. Bwira mugenzi wawe ngo mfite ibyaha, mwaturire, mwaturirane ibyaha. Musabirane kugira ngo mukizwe. Rero wabona amahoro se gute? Wibwira umuntu ngo nta mahoro ufite, wibwira umuntu ngo nta mafaranga mfite, wibwira umuntu ngo nta mugisha uvuga ngo mfite ibyaha, nsabira Imana imbabazi, twaturirane. Kandi nanone wiseka mwene so, wimuseka, wimuvuga, umuvuge uvuga intege nke. Oya rwose, nimba hari n'intege nke ze ufite uzi, ceceka, umusabire Imana imbabazi, musabire kwezwa we, kwezwa, kwezwa, kwezwa. Ngo nuntunganyirize ubwenge, yo nuntunganyirize ubwenge, nibwo nzunguka. Yesu, umva, ntunganya, ntunganya, ntunganyiriza ubwenge, ntunganyiriza umutima, ntunganyiriza ubwenge, yo nunguke ubwenge bwo mu ijuru, ntunganyiriza umutima, yo tunganya, tunganya, tunganya. Haleluya! Hari indi ndirimbo yisiza nonaha, ngo tunganire Imana. Oh, tungana, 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 tunganira Imana, tunganira. Oh, jya uyisenga, jya ufashe indushyi. Haleluya! Jya ubana nayo, jya wumvira Umwuka, ugwiza urukundo, nta soni uzagira. Riasikalaboneko salameni sano, nta soni uzagira nubona Yesu, nta soni uzagira. Ndaguhanuriye muri aya masaha no muri uno munota, ngwino message uyigeze no ku bantu bawe bose, ubabwire ngo Pasita Izaya arakubwiye ngo ihane, Yesaya arakubwiye ngo ihane. Igitabo cya Yesaya kirabwira abantu ngo nimugarukire Uwiteka, ngo kandi umwari azasama abyare umwana azitwa Emanuweli, Imana iri kumwe natwe. Imana iri kumwe n'abayikunda, Imana iri kumwe n'abayitegereje. Ntabwo uzabura umugisha kandi uri kumwe n'Imana. Gusabiye umugisha uturutse mu gihugu cyo mu ijuru. Imana izaguha igikundiro. Nimba wabuze amafaranga, amafaranga azagukunda gushake, agwa ari wowe uzayashaka. Imana niguha igikundiro, abantu bazagukunda, kandi ufite ibintu abantu baraza, kandi n'Imana izakugirira neza. Shalom, shalom! Murindwe n'Imana bategereje kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kirisito. Ni Yesaya mu gihugu cya Kenya, Mombasa, kandi wifuriza amahoro y'Imana. Yego, shalom, shalom! Tuzajya mu ijuru. Oh, tuzaba mu gitaramo, igitaramo cy'abera. Abera nibatarama, nanjye nzatarama, nanjye nzatarama, nanjye nzatarama, nanjye nzatarama, yo nanjye nzatarama. Murokore, nawe uzatarama, tuzataramane. Shalom.